Ya. Bwana Yesu asifiwe. Impamvu tubatambukije mu by'ukuri no kugira ngo tubahe ikaze ry'umwihariko. Dushimye Imana ko mwageze hano mu rugo, hano iwanyu, ni mu bana banyu. Turashima Imana yatubereye Imana, kandi turashima Imana kubwiri iyi visite mwageze hano. Ntabwo mwaje gusura Calvary ni kubw'impamvu z'igiterane, ariko nanone umunsi wa mbere mwageze hano twumvise ari ibintu twaha agaciro kandi tukabaha ikaze ry'umwihariko. Impamvu nahagurukije kuko nitwe bavyeyi babo bana, rero ntabwo igiterane cyari kurangira ngo tuze ku cyumweru umunsi wo kugisoza, kandi cyarabereye hano hafi. Imana yabidushoboresheje tukabasha kuhagera, tuyihaye icubahiro. Icya kabiri, ndashima Imana ko tugeze mu rusengero rw'abana bacu, kuko nitwe twarababyaye mu buryo bw'umubiri, turabakuza, tubabyara mu buryo bw'umwuka, turabakuza, tubaha inshingano. Kuba tugeza mu itorero rimeze gutya, risa neza gutya, ririmo abantu bameze gutya, duha Imana icubahiro kuko niyo yabikoze. Icubahiro kibici Imana. Turishimye kuba hano, turishimye kuba muri Calvary, kuko ni kenshi tujya twifuza kuza, ariko rimwe na rimwe bigahurirana n'izindi mpamvu. Ariko kuba uyu munsi twahakandagije ibirenge byacu, ndizera neza ko n'ibindi Imana izajya igenda idukingurira imiryango tukabasha kwagera. Imana ibaho umugisha, turabakunda. Inakomeye imyitwarire yacu. Hari igihe turimo kwitwara cyangwa turimo twitwara ukuntu bigatuma abantu bavuga amagambo batagombaga kuvuga, kubera yuko twabahaye nabyitike urwaho cyangwa room, twabahaye room yo kugira ngo bavuge, kubera yuko uko twitwaye, uko batubonye, bibajije niba tugitekereza, bibaje niba turi ibyo twagomba kuba turi byo, bibaje niba turi amatabaza, turi amazu yubatswe hejuru y'imisozi, turi impumuro nziza, turi umunyu w'isi, n'ibindi byinshi muzi Bibiliya ivuga ko turi. So imyitwarire yacu bayumve, kandi abashumba benshi babashigikiye bari mu gukubitwa inkoni zanyu, bagakubitwa kubera mwebwe, kubera yuko habaye utuntu dutuma bibaza ngo ese abantu babakira gute mu matorero yabo. Nimushaka yuko dushiraho gahunda zibahagarika, nimwe muzaba mwazishizeho, ariko twebwe turabakunda kandi ibyo dukora turabyemera. Rero mureke bakeya bakora ibyo tutemera kandi tubona atari byo, tubacaye mu rukundo. Uwicara turabona wari igihano kitoroshe, ariko guhagarara ntabwo ari bibi, tugorora n'imitsi, siko bimeze. Mugire gutya bahagaze. Reka dukomere Imana yacu amashi cyane. Aha, koko n'ubwa mbere tugezemo hano muri iyi nyubako, ntabwo dutuye kure, aho dutuye dushobora no kuharangiza, ariko n'ubwa mbere tugeze hano mu nyubako iteguye neza, isa neza, iri mu bwiza bw'Imana. Reka dukomere Imana yacu amashyi cyane. Abantu benshi ntibazi ibanga ryo kubakira Imana neza, gutegurira Imana neza. So mbonye yateguye neza, hasa neza, noneho mwikomera amashyi aba Calvary bayubatse. Birasa nk'ibitugora kuvuga amagambo menshi kubera gahunda zinda ziturimo ko zimeze, ariko twishimiye kuba hano. Twishimiye kuba hano muri iki giterane bitadutunguye. Ndabizi neza, ngira ngo umusore arabyibuka, ku itariki 28 niwo munsi yatubwiye yuko bafite kino giterane. Icyo gihe bitubwiye turi hanze ivuga butumwa, ubwira ko nibishoboka tuzabana, ariko icyo gihe nabibwiye deja
mubwira ko dufite gahunda nyinshi muri iki cyumweru. Hari igihe icyumweru usanga gisa nk'ikidoze cyose, kugira ngo madamu warabizi narangize mu rugo mu masaa 8 za nijoro. Hari aho twari dufite veye, hari ibikorwa dufitemo hariya mu Giporoso twari turimo, hari ubukwe dufite bwo mu muryango wacu, nawe twari kumwe nawe mu kanya dusezeranya. Turacakomeza n'abana twavuga yuko nitwe bavyeyi babo abo bana. So murumva uyu munsi wonyine no munsi nabonye no humeka iminota mike yankagera hano kubera ibintu bibiri. Cyambere ko igikorwa cabereye hano muri urusengero twumva kitagomba gusozwa tutahageze. Iyo kibera mu rundi rusengero twari ku excuse abose n'abajama n'inshuti n'abana bacu igakunda. Ari ukuvuga ngo igikorwa kibereye hano bwa mbere tuhageze cyarahoraga kibera iwacu bakahaba bagashigikira, twumvaga bidakunda. Munyemere kuko Imana yabidushoboresheje, tuyikomera amashi. Mushumba bizi hari igihe twavugana ubushize twagombaga kuza, ariko uko twavuganye nuko byagenze niko twabiganiriye. Songeze hano bwa mbere je mu giterane cy'abayumbe, ariko sibwo bwa mbere nari kuhagera. Ubundi twagomba kuvugana, hari impinduka yabaye ntoya, ko n'ubundi tuzahagera. Turi umubiri wa Kristo, dukorera umwami umwe, twahamagawe n'umwami umwe. So munyemere dukomere umwami w'abami amashi. Reka muri hanganaga ditumara iminota 5, reka vuge umunota nk'umwe, vuga akantu gatoya ku bayumbe, hanyuma muturibere tugende muri ubwo bukwe. Mwiriwe mwese, nishimiye kuba muri aya materaniro y'abayumbe bayobowe na Elda Bideri n'umuherida mu rusengero rwacu. Kuko yabivuze kuva kwa 4 kugeza uyu munsi ntabwo byari bitworoheye kubera gahunda yagiye asobanura z'ubukwe, ariko twavuze ngo mu gihe bagiye kwifotoza reka twe tuzana mu materaniro reception itangira turagenda tuyibemo, kuko nitwe bavyeyi babo bana. Rero ntabwo igiterane cyari kurangira ngo tuze ku cyumweru umunsi wo kugisoza, kandi cyarabereye hano hafi. Imana yabidushoboresheje tukabasha kuhagera, tuyihaye icubahiro. Icya kabiri, ndashima Imana ko tugeze mu rusengero rw'abana bacu, kuko nitwe twarababyaye mu buryo bw'umubiri, turabakuza, tubabyara mu buryo bw'umwuka, turabakuza, tubaha inshingano. Kuba tugeza mu itorero rimeze gutya, risa neza gutya, ririmo abantu bameze gutya, duhaye Imana icubahiro, kuko niyo yabikoze. Icubahiro kibica Imana. Turishimye kuba hano, turishimye kuba muri CALVARY, kuko ni kenshi tujya twifuza kuza, ariko rimwe na rimwe bigahurirana n'izindi mpamvu. Ariko kuba uyu munsi twahakandagije ibirenge byacu, ndizera neza ko n'ibindi Imana izajya igenda idukingurira imiryango tukabasha kuhagera. Imana ibaho umugisha, turabakunda, murakoze. Akantu gatoya kubayo. Yeme mbonye igihano cabaye kirekire, ni mwicare. Murakoze. Ni mwicare hanyuma mukomeze. Reka dukomere Imana amashi. Ntabwo gitinze nyine nkuko nari mbivuze. Reka nshimire komite y'abayumbe, munyemere tuyikomera amashi cyane. Shimire abapasiteri bose bari hano, ni inshuti zacu, twifuzaga kubasuhuza, kubaganiriza no kubumva muganira. Murabizi neza niyo mwaje iwacu tujya twicara tukabumva, kandi ntimuturambire. Ariko ntibyakunze nyine kubera ko bimeze gutya. Sindamenye gahunda y'ejo ko bizanyorohera, niwo munsi wo gusoza izo gahunda zo mu Giporoso n'ibindi, harimo n'amakonseri dufite abantu bo mu rusengero. Ariko nimba ishobora naho nzongera ngaruke, kamvuga utuntu dutoya nka 3. Icambere mvuga ku bayumbe, n'izina ryacu, izina bayumbe, izina ryacu. Buriya ririya zina risobanura gospel messengers, abantu bavuga ubutumwa bwiza. Umaze kumenya yuko uri muri abo bantu bavuga ubutumwa bwiza ubwabyo,
hari ico byohindura mu mitekerereze no mu mikorere no mu mivugire. Cyo nico cyambere. Mureke tugira ifuhe y'izina twitwa. Cya kabiri kinakomeye, imyitwarire yacu. Hari igihe turimo kwitwara cyangwa turimo twitwara ukuntu bigatuma abantu bavuga amagambo batagombaga kuvuga kubera yuko twabahaye mabyitike urwaho cyangwa twabahaye yo kugira ngo bavuge kubera yuko uko twitwaye, uko batubonye, bibajije niba tugitekereza, bibaje niba turi ibyo twagomba kuba turi byo, bibaje niba turi amatabaza, turi amazu yubatswe hejuru y'imisozi, turi impumuro nziza, turi umunyu w'isi n'ibindi byinshi muzi Bibiliya ivuga ko turi. So imyitwarire yacu bayumve, kandi abashumba benshi babashigikiye bari mu gukubitwa inkoni zanyu, bagakubitwa kubera mwebwe, kubera yuko habaye utuntu dutuma bibaza ngo se abantu babakira gute mu matorero yabo. Nimushaka yuko dushiraho gahunda zibahagarika, nimwe muzaba mwazishizeho, ariko twebwe turabakunda kandi ibyo dukora turabyemera. Rero mureke bakeya bakora ibyo tutemera kandi tubona atari byo, tubacaye mu rukundo. Cyo ni cya kabiri. Cya gatatu nsoza, ngira ngo nsanze iyi ndirimbo si True Promise nsanze iririmba ikonketse ivuga hejuru ya message dutanga. Ni yihe message dutanga nk'abantu bakijijwe? Kugira ngo mbisobanure, bavuza amagambo abiri, bavuza agakiza, bavuga n'umurage. Reka mbihuze nsoze. Ubundi kumenya neza umurimo Yesu yakoze ntibituma umuntu yongera gutuza, ahubwo bimuhindura umuntu uhamya uvuga, bimuhindura umuyumbe mu yandi magambo, gospel messenger. Ariko uwo murimo iyo tuvuze muri teori hari igihe abantu batawumva. Kambaye akayiditsarasyo gatoya. Umuntu akaba ari nk'umwami, icavuze gikorwa ntawe ugihagarara imbere, akabyara umwana wiwe umwe gusa, utagira mukuru we, utagira murumuna we, utagira musaza we, utagira mushiki we. Hanyuma uwo mwana undi muntu akaza agafata wa mwana akamwica. Yishe umwana w'umwami. Umwami afite option eshatu. Option ya mbere ni ukukwiyicira ubwe kandi ntawo mubaza ngo bizagenze gute, kuko iteko ry'umwami ribica. Uburyo bwa kabiri ni ugusaba izindi nzego ziriho ahakorera ko zimurenganura zikagukanira urugukwiriye. Uburyo bwa gatatu ni ukukubabarira, wamwiciye umwana wiwe umwe wenyine agira w'ikinege. Ayo makuru aravuga neza ubutumwa dutanga bwo ku musaraba. Imana data yagiraga umwana wayo w'ikinege umwe Yesu, ibyaha by'abari mu isi biramwica. Yari afite option ya mbere, kutwiyicira agakuraho inyoko muntu burundu, kuko ijambo ryari ryaravuze ngo itegeko riravuga ngo ukora icyaha azapfa, ubuzima bukora icyaha, ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa. Ni inkuru biranditse. Option ya kabiri ni ukuvuga ngo ahanwe, mushireho ubutabera bukomeye, bumukanire cyangwa bubakanire urubakwiye. Option ya gatatu ni ababarirwe. Ibyo nibyo Yesu yakoze, araza, Imana itanga imbabazi, turababarirwa, duhinduka abana mu rugo. Ubwo nibwo butumwa abayumbe bagombaga kuba bajyana. Ariko birenze kubabarira. Mureke mbabwire birenze kubabarira Yesu yakoze. Imana iravuga ngo simbababariye gusa, ahubwo mbahaye n'umugabane wa mwana. Mbagize abaraganwa, muri abaragwa, nibyo baririmbaga, muri abaragwa mu bwami bw'Imana. Kuva uwo munsi umuntu wababariwe
hari ukuntu abayeho, hari ukuntu avuga, hari ukuntu yitwara, hari ukuntu asenga, hari ukuntu abana n'abantu, hari ukuntu abayeho, hari ibyo areba, hari ibyo yemera, hari amahame. Ako nibwo gakiza, ubwo nibwo butumwa abayumve tugomba kujyana. Si ubw'amacakubiri, si ubw'amarozi, si ubwa satani, nta oya. Ni ukuvuga ngo Kristo yaraducunguye, Kristo yaradupfiriye, yaduhaye imbabazi, nari uwo gupfa ngirirwa imbabazi. Mureke dukomere Yesu amashi, dukomere Yesu amashi cyane, dukomere Yesu amashi cyane. Muhaguruke dusenge ngene. Ubutumwa bwiza bw'ubwami, ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami buzagenda ku isi yose, nibwo abayumbe bajana. Turabatuma b'ubwami. Mana turagushima, twarabo gupfa ku musaraba i Golgotha i Calvary, ku musaraba i Nyabihanga w'abagome, niho twagombaga kuba. Paul avuga neza, aravuga ngo twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro byacu. Twari twaratsinzwe n'urubanza, ntitwari dufite ahanone n'ahazaza. Niko Paul abivuga ngo twari abashitsi ku masezerano, tudafite ibyiringiro muri ubu buzima no mu buzima buzaza. Yesu araza, aramanuka, Yesu araza, araducungura, Yesu araza, aradupfira, Yesu araza, duhinduka abana, Yesu araza, atugura amaraso akomeye. Amaraso atanga icyo tutari guca, akora icyo tutari gusaba. Imana iduha icyo tutari kuyisaba, iduha umwana wayo. Muri twe nta wari gusaba Imana ngo iduhe umwana wayo adupfire, ariko ibyo tutari gusaba, ibyo tutari dukwiriye, ngubwo ubuntu twagiriwe. Ubwo nibwo butumwa tuvuga, imbaraga z'umusaraba, imbaraga z'i Calvary, imbaraga z'i Golgotha, imbaraga zibatura, imbaraga zibahora, imbaraga zihindura umunyabyaha agahinduka umukiranutsi. Mana uturinde kuba abacamanza, uturinde kureba bene wacu nabo duturanye, nabo tuzi. Eka tugira abayumbe bavuga Kristo, bahamya Kristo, bakishwa bugufi n'icyo wakoze. Tugukomeye amashi menshi. Imana ibahe umugisha. Any support dushobora kuba twayitanga uko tubishoboye. Pastor mwakoze, turi kumwe kandi. Mama bazunda musega twaramukanije. Bwana Yesu asifiwe. Katwongera Imana amashi. Thank you so much. Yeah. Jishimo, I think you have the visitor. Thank you so much for coming in our house. This is the house for the kingdom of God. You are welcome. Then, icyo nashakaga kusorezaho nuko mu gihe gikwiriye murabona ko ababyeyi baje kuturamutsa, muzomperekezaga mwese abakaruvali tugende tuje kubaramutsa, sivyo? Nimuvyemerega mukomera Imana amashyi. Sawa, Imana ibahe umugisha. Tuhaye ikaze n'umuyobozi wa gahunda nawe. Iyo umuyobozi wa gahunda yayoboye nawe aza yakira abantu akabura bamwakira. Turanezerewe, Imana ibahe umugisha. Ukomere Imana.